Tugere. Bake. Umva rero nkubwire, kamera iriho. Se wowe wigeze urya ibiraha byo mu ndobo? Uya, ba witonze. Nyine Ba wigeze witonze. urya ibiraha Umva, byo mu ndashaka ndobo? kugukorera nanjye surprise Nyine vuba vuba. Banza Vuba umbwire vuba. ko wigeze urya ibiraha byo mu ndobo. Nyine ibiraha ku byo mu muhanda. ndobo se bari umuntu utarabiriye? Umva rero, cyangwa mbivuge nicaye gutya nabwo turi kujyamo neza. Ndashaka ngewe umugore wanjye kumukorera surprise ya danger. Iri he? Reka mbikore nicaye. Oya, ndajya kuyizana, humura. Mu rugo se hano hepfo. Reka nkubwire ukuntu bimeze. Abatarabonye iyi video mbere na mbere, n'abatubonye bwa mbere, uyu ni umugore wanjye, akaba yarambyariye umwana umwe. Rero ejo yankoreye surprise. Ababonye video twashyize ejo barayibonye, yanguriye utuntu twiza cyane. None ubu nanjye ngiye kumukorera surprise, ngiye kujya mu rugo. Ubwo uri kumviraho? Yego. Uri kumviraho? Ngiye kujya mu rugo, niyo mpamvu mpamagaye Fike namubwira ati: "Ngwino, ngwino dufate aka kavideo vuba vuba ngukorere iyo surprise." Niko Primus yakubwiye se ngo mugiye kumenaho amazi, noneho turi no hanze Oya. y'urugo? Nta mazi nkumenaho, man. Ubu umennyeho amazi none si ukukubeshya? Umva, reka nkubwize ukuri, uyu munsi ubwo none nta n'imikino mfite. Ah, ariko bubu, dore ka gapapuro sha nari nagataye. Ibaze ko niko naciye se. Wowe, ndaje ngukorere surprise ya danger. Fika, agapapuro nagendanaga nkashyize. Akahe gapapuro? Kaka, hari agapapuro nari mfite se nkashyize. Agapapuro? Ka kandi. Niyo surprise se? Oya. Ndaje ngukorere fi nakagwaye nkashyize. Agapapuro? Oya, ariko bise bitari byo kwigirisha ka gapapuro Cyane nari se. nkafite. Agapapuro nk'ubwo bwoko? Ka gapapuro nari mfite nkashyize. Agapapuro, agapapuro. Uze si aka ngaka nazingazinze nataye. Umusore agakeneye. Reka nkwereke, oya. Waza. Ndashaka kubanza kuvuga ibi bintu nagafashe ngakora mu mufuka nibuka ko wakamaye, ndakazingazinga. Turebe. Kamwe wanditse uyu mukono ntawe uzi se? Ah, neza. Oya, ba witonze ya bubu, ba witonze, ba witonze. Ntabwo ari Ntanabivuga. ibintu byo kujyana kuri kamera. Ntabwo ushaka ko nkwa surprise yanjye? Okay, ngayo. Rero itonde nkasome. Oya. Niba udashaka ko nkasoma kandi fisi uzi ko mufitiye surprise. Reba aka gapapuro. Ni akafi, ni iya Fike se cyangwa Ka ni iyanjye? gapapuro wanyandikiye n'ejo mu gitondo, harya n'ejo. Ni ejo, ariko ntabwo nakakwandikiye byo kujya kuri kamera. Ah sha, byihorere bubu. Abo. Ndaguha surprise nayo ngo. Ngayi, ngayi. Haranditse ngo: Aha. "Ndagukunda cyane shu, papa w'abana banjye. Imana ishimwe iyo yakumaye." Sha, nari nkataye. Ubu kari kuzamo neza gutya nareba. Ubwo rero bagabo, bagore mudukurikiranye, umuntu ubashije kubona kuri uyu munota ibi bintu bibaye, umva, ibintu byaranshimishije. Iyo naberukaga ubundi muri segonderi, sibwo twajya abantu bajyaga Ntabwo bandikirana. nakakwandikiye, yewe nagukunze cyane nuko Ah, nakakwandikiye Bobo, ndikwibutsa wagiye ibihe wemera ko nkunda by'ukuntu kandi noneho abantu muri bandikiranaga comment kera. Nyumva, muri comment rero bajya bavuga ngo: "Sonia, kuki utaba romantique?" Twajya inyuma bamubwira ati: "Ariko wagiye wemera ngiye ko nakoze video yo kugutomagiza mvuga ati mugore wanjye ibiki n'ibiki n'ibiki." Okay, Ariko reka ntabwo nkore surprise nakakwandikiye byo yawe. kuba byo kujya kuri kamera. Njye narakanditse mpita nkaguhereza. Nyine reka nkwereke. Byo kujya kuri, none ureba imyaka yose ukabitse. Si iminsi 2 harya ubwo? Nakakwandikiye harya n'ejo, n'ejo. Nareba, reka nkwereke. Oya, nareba isi. Icya mbere ni uko kari muri video, nzajya mpora nkareba. Ukanciriye imbere mu maso. Uravuze ati urukundo rwanjye Oya, ntabwo ukeneye. Bubu, Urarujugunye, reka nkwereze Fike we. ubijugunye hano Reka aho tubanze mu nzira abantu tugire bacamo. Tujye ku wowe ugiye kwicara hano. Sigare. Usigare hano. Wowe ugiye Tugiye kuzana kukuzanira surprise impano. Na yawe. Fike se? Fike turajyana. Mbese Kugira ngo nsigare njyenyine? turashaka guturuka turaturuka mu gipangu. Naho ngiye kuyifata, mbanze nse nk'uhavugira amagambo n'ibiki n'ibiki, mbabwire ukuntu bigiye kugenda, ukuntu tugiye kuyiguhaho. Amazi yo wumura suri tubone Ntabwo tuza se. nakwicara abantu batansanga, nicara hano bakagira ngo banyirukanye. Rero guys, mu kuntu ibyo bimeze nk'uko mubibonye hariya, twe tugiye ngo kumuhereza ngo gift n'ibiki n'ibiki n'ibiki, ariko mu by'ukuri nta gift ihari. Ikintu tugiye gukora, mwabonye ko hari iki gipangu cyacu, hari inzira izamuka n'imanuka. Ngiye kubwira Fike agende azenguruke, sibyo? Turakoresha iminota mikeya, namwe wenda muraza guhita mubona ibyabaye ibiri bukurikireho. Turakoresha iminota mikeya, Fike azenguruke, agende amufatire kamera ahantu nyine hihishe by'iminota mike. Nyine turakina ukuntu ari bari kwitwara, turasa nk'abamutindiyeho gake. Nk'ubu iyi video mwe murihangana nyine nimwumve yuko. Umwanya Fika ari bufate uri we warambiranye. Twebwe none agiye kwita kuraho kamera, biratwara turafata nk'iminota 10 tutarajya kumureba akicaye aho ngaho. Mwe nimubona video ikijyayo imugiyeho, mumenye ngo icyo gihe harabaciye iminota 10, twongere tumureke nk'umwe cyangwa ibiri kugira ngo mwebwe tutabatindira, umwe cyangwa ibiri. Dusa nkaho mushyiraho kamera gakeya, turebe niba kwihangana ko ari bwihangane, cyangwa se twe turakoresha 30 kamera itarajyaho, turebe kwihangana kwe, niba ari bwivumbura akaza kutureba mu rugo, niba ari bwivu nyine mwebwe mwihangane. Ariko iminota 2 turi bukoreshe mwumve ko we araba ari iminota 32. Ubu none Fika agiye kuzenguruka amushyiraho kamera ahantu hitsimbye, Fika ntakubone, sibyo? Tumutegereze, dutegereze. Umva niyo twamara isaha imwe aba bo tukabamaza 2. Ngaho bukatinze uragenda uzenguruke, nanjye cyatujyane turajyande munsi y'igiti cya avoka nyine ku buryo tatubona. Okay, natubona biraba bipfuye, natatubona niyo mahire. Ngaho 20 minutes later. Fike nakubone man, sibyo? Nata bite sheri, uvuye ku ishuri? Nakubone. Ago si ubwo metero wazuminze metero 20, utu tumikoro tugera muri metero 20, usa hano zirimo ra ku buryo ijwi rye ryaza kujyamo. Byari iminota ingahe yaryo cyagiye? Ni nka 10, iminota nka 10 ni si yategereje iminota 10, 22 kwanza. Ngereka ngomeye kuri iki gikuta kuko nje ashobora kuhita mbona. None dore nambaye n'umweru n'imyenda yanjye yabipika. Kandi urebye ni nanjye azi yuko ari njye wagiye kuyizana, wowe ntago akwitayeho cyane. Bora udukamera wana wanjye. Ibyo unanyuzamo witsimbe nyine ku buryo atari bukubona, wihishe kabisa. None hariho n'isina rikamakira. Ese fi ngeyo cyangwa mwihorere? Wapi? Urumva imaze ku minota 27. Urabona impano yagiye kuyicura, yagiye kuyikora cyangwa yagiye gahanga. Kwagiye tuzenguruke tugende duhure nawe. Cyangwa se reka nkwereke, twe tumwerere agere mu rugo tubure. Ariko narimo ararunguruka hano ntago yambona. Nushaka ukureho turebe, zamura hejuru y'igiti kireke nyine, zamura kamera hejuru y'igiti yakase. Arimo ararunguruka niba tuzi arimo ararunguruka, ariko azamutse ashobora kuhita akubona. Reka tujye wenda kuko amanutse kuriya azamutse, ubuse tuvuge ko iki giti atapfa kutubona. Cyakora njye wenda ntabwo yambona hano nagiye, ariko wowe kubera ko kino giti ntabwo ari kinini cyane ashobora kuhita akubona. Reka tumwiyorere. Ubwo urumva 22 yamaze yicaye, iyi hafi 7 gutya iciyeho. Reka tumwihorere, tugende tumwereke video ko byagenze nyine ari mu rugo. Umusore ari bwica umuntu. Hari abantu bari aho hirya ubonye naza, urumva Naza niyo yaba yakubonye cyangwa ngiye muhamagara. Fuze mama. Kugerageza kwihangana kwanjye. Ubu kubyenda uze gusubizaho nahageze. Noneho reka tugende, wowe wongere gufata kamera nkimugera hariya ari nyine, ari bwongere gufata kamera. Ubwo tugiye kugenda, niba yongeye kuhagaruka simbizi neza, tukimugeraho ari bwite ushyiraho kamera. Ngaho tugende. Kugarutse kwihangana byakunaniye. Mwana suzanyere. Fingwi no ufate kamera nari. Mwana nyine uzanye. Wenda iri mu mufuka. Aho ngwino twongere twicare nkubwire impano yanjye. Niyo mu bubu abaye ari yo mu magambo ngutegereje amasaha n'amasaha. Wasanga ari yo mu mufuka, ariko ngwino wicare urebe. Nkomeze nihangane, n'ubundi nihanganye igihe kinini. Iminota ako uzi ko wihangana iminota 41 gutyo. Ni narindi hano nibuka no gift yawe. Urumva nibuka ukuntu mama yambwiye ukuntu hara nyine nabonye aho igiti cy'amatunda. Nibuka ukuntu mama yambwiye kera ngo ese wicaye hano ntago wigeze uhava? Nicaye ndambiwe, ndahaguruka nyine nibutse icyo kintu cy'amatunda ko habamo inzoka. Ndavuga ati ngaho wasanga indi hejuru. None se ndamaguruka ngenda ndabareba mbaza umwana ni nanjye ari ndababura, ndagaruka nanjye no kwitaye ndibaza witonze. Imana yawe none se ko nyine ko ari prank? Ko ari prank gute? Ko ari prank nta kintu. Gusa nanjye ushaka ngo menye imodoka. Nawe se wamenye imodoka? Ubu ni prank pe. Ni prank na prank. Ntabwo nzi ko wabasha kwihangana gutya. Oya kubera iminota nagutegereje. Niba ari na prank. Oya ni prank pe. Oya nta kintu nta prank. Ntago ndakaye ariko ntago byaviramo aho nyine. Ubwo turabiganiraho. Oya nabiganiraho. Oya ni prank nta kintu. Nyishyura none aha turi hano. Kandi nta kintu. Buri munota wose urashaka kuvuga. Witonze kuraho kamera wasanga nashaka ari kwigira akana keza wayikura akahita ankubitagura. Ntago nagukubita, ntabwo ngukubitira iki kubizi ko ni prank man, tugendere. Time is money nshuti yanjye. Time is money se gusa uri kuri mu mafilime tugende. Mu mwana ntabwo ibyo bintu nabyumva. Oya ni prank nta kintu. Nagukoreye prank mfite na surprise. Wankoreye prank nyuma ukora surprise. None uzi ko nanjye nkoze prank nyuma hari surprise. Oya njye ntabwo numva ko ari prank kuko kuvuga ngo utegereje reka nkwereke ikintu nashakaga gukora. Njyewe ahubwo uragerageje kwihangana, numvaga uri bwicare twaba ari iminota nk'icumi ukumva urarambiwe uhise utaha. Urumva byihoreye mwana ashaka ikintu. Dore bantu fike yarari yagiye anyura gutya inyuma ya kiriya giti, ahita yunama kuri muri uriya murima, agenda yunamye ajya inyuma ya kiriya giti neza nyine urabona hariya. Noneho njye nari ndi kuri kiriya gikuta nyine kiriya ndimo ndarunguruka nkavaho, ariko fike navugaga muri make ntiwigeze unavaho. Ahubwo hano sinzi na harimo metero 30 zirimo ku buryo amajwi yagiyemo hariya. Twifashe turazenguruka tujya inyuma y'igipangu nyine turazenguruka duca hariya. Isaha hano. Oya ni iminota 42. Ni iminota 42. Kamera bayikureho. Uretse tubiteranyirize hano 42. Niba wayibaza. Turakuba byibura reka nkugabanyirize. Turakuba buri munota wose, turakuba n'igiceri cy'ijana igihe nta mafaranga. 400. Dushyireho no kungerageza 400. Dushyireho ko usanze ikizamini wari umaye ngitsinze. Nzere kutari burakare byo kwirakaza ukaba uri kwigira umwana mwiza kuko kamera ubona ikiriho. Banza wumve ndacya ntabwo sinarakazwa n'iki hari ikintu cyadanje kindi wowe. Nta kintu cyabaye. Wowe dushyiremo no kunakariza umwanya unyicaza ku muhanda. Ubwo nyine nuko nguko ngino dutahe. Yame inota ya 5 nigendere duto. 5 bubumbabarira ndayiguhera inyuma ya kamera. Yimere hano. Ndakubwiye ibintu uri buguriremo umwana 5 ndabiguha. Suri busengere n'umwana wawe se ndakubwira utuntu umugurira imbuto ibiki. Oya yamere hano. Oya ndayaguha ariko ibyo turi buyakoresha turabiganiraho. Nta kintu tuyakoresha. Yampaye. Urayampa? Ya kanda akanyenyeri. Oya ndakanda akanyenyeri. Nta nubwo fika ashobora no gukuraho kamera. Ifu urumva ifu amata utuntu nk'utwo iyo ndayaguha pe. Fata telefone ifite mu ntoki. Oya akureho. Kanda akanyenyeri. Ndayaguha mani inyuma sere ndayaguha. Kuri do. Nyine Reka ndayaguha, nkubwize. ariko urasangira na Jay. Abanza ufashe imfunguzo nkwereke. Ciao. Ubu mpereza amafaranga Dore yanjye. nzigufasha, urashaka kurwana none? 5 ushobora gukuramo impano ya fake, wenda ukaguramo envelope. Nayo. Nkaya. Umuntu ashaka kureba kwihangana kwawe, tugende. Ureba kwihangana kwanjye wowe, urinde ureba kwihangana kwanjye. Sha Bubu, impa. Tugende mana. Imariko nagukubiye se? Ubwo Ariko waretse. byavuyemo amafaranga menshi. Nawe Basi kuraho umunota kamera umwe tugende. nawukubye n'100.